Muraho mwese, nk'ibisanzwe nitwa Benimana Emmanuel. Mbere yuko dukurikira abanza kandi subscribe kuri YouTube yacu twamenya byinshi bitandukanye. Murabizi ko dusanzwe tubagezaho ibiganiro byiza kandi bishimishije, ariko kuri uyu munsi turatangira kugenda twiga ubusobanuro bw'amazina n'icyo abafite ayo mazina usanga bitwaramo. Akenshi usanga bitewe n'izina hari ukuntu abantu benshi bagenda bahuza n'imyitwarire. Uyu munsi turaganira ku izina chance. Uvuze chance wakumva ko ari Igifaransa, ariko chance wakumva ko ari mu Cyongereza, amahirwe ni mu Kinyarwanda. Urumva neza rero chance cyangwa chance bivuga amahirwe cyangwa umuntu w'umugisha cyangwa umuntu wahawe impano y'Imana. Chance usanga ari abantu rwose bameze neza uko tugiye kubibona. Mu bintu biranga ba chance harimo kuba ari abanyamahoro. Abone two ba chance bakunda kuba ari abanyamahoro kandi bitonda rwose. Kabiri, ba chance uko bumva ko ari abanyamahirwe akenshi usanga bafite icyizere. Bagira icyizere mu byo bakora byose, kandi cya kabiri bakanagirira n'abandi icyizere. Basanga bafasha abandi kuba bagira nabo icyizere mu bibazo bahuye nabyo, mu mbogamizi. Aba ba chance kandi mu bindi bintu bibaranga ni abantu bakunda guhanga udushya. Ikindi bakunda gufata imyanzuro ku buryo wowe utabasha kwifata, kuko bakunda kubita abantu bafata imyanzuro nyine risk taker. Ni ukuvuga ngo ni ufata imyanzuro ubona ko ikomeye ariko ukayifata bitewe n'icyo bashaka kugeraho. Ba chance ni abantu bakunda gukora cyane, kandi ba chance usanga mu ishuri bakunda kumenya ubwenge, ari abahanga kandi bakunda gukurikirana imirimo yabo. Ni abantu bakunda akazi cyane. Chance ni izina ryiza cyane. Chance bivuga amahirwe. Abantu rero bitwa ba chance tubifurije umunsi mwiza no guhirwa nk'uko bitwa amahirwe. Ukomeze kugira umunsi mwiza.